imbeba y'inyamerwe. Imbeba yakuviriye mu mwobo itangira kuzerera ishaka icyo yarya. Iribwira iti nzi ubwenge no kunshuka biragoye kuko nizera bake. Nta ushobora kumfata. Yikoza hirya, yikoza hino, izerera inzu yose ariko iheba icyo yicira isare. Inyarukira mu kigega ihingukira kuri rwa gakocu. Irahagarara irashishoza yitegereza uwo mutego irawuzenguruka. Iratekereza iti nta kabuza. Ubu ni ubucakura abantu bahimbiye gufata imbeba. Ariko bararushywa n'ubusa njye ntibazamfata ye. Ihanga ijisho kuri wa mutego ibona hariho umubumbe w'urugimbu utemba ibinure. Iti nta kabuza dore ikizakora ku mbeba. Dore akaryoshye bavuze. Ninkoraho biraba bishize. Ibyo ari byo byose ariko sinabura kurwegereza utuzuru ngo ninukirize kuko ruhumura neza. Yomboka buhoro buhoro, buhoro buhoro, yegera rwa gakocu. Imbeba yawe iratekereza iti mbega ukuntu abantu bagira ubwenge buke, bibwira ko nakora kuri ruriya shyano. Henga nzunguruke ndetse ndibuze kugera kuri ruriya rugimbu ntacyo mbaye. Irasotasota, irasotasota, itera udutambwe duto. Sinzi uko yakomye imbarutso igiye kumva ngo kocu. Ifatwa mu bujana. Imbeba ikuka umutima ishaka kuyikiza ibi by'ubusa ibihezemo ityo. Irajwigira itabaza zene wayo nihaza n'imwe. Ahubwo nyir'umutego abaraje ayitegeza abana barayica agatumbi bakajugunyira injangwe. Uhima ipfa arahava. Ruzamenya gusoma mu Rwanda, ruzafatika mu Rwanda. Uburyo bwenge burarahurwa. Kandi subscribe kuri channel yacu Rwanda on Heart, wisomere imyandiko yose mu bitabo byakunzwe. Igitabo cyo mu mwaka wa gatatu w'amashuri abanza, igitabo cyo mu mwaka wa kane, igitabo cyo mu mwaka wa gatanu ndetse n'igitabo cyo mu mwaka wa gatandatu. Ni ibitabo akenshi utasanga ahandi hose, ndetse ni n'imigani ndetse n'imyandiko inogeye amaso. Kangura ubwonko bw'umwana wisomera iyi myandiko yakanyujijeho ndetse aho ireme ry'uburezi ryari rishingiye. Ni kuri channel Rwanda on Heart. Kanda subscribe, ukande like, ukande share. Ufatanye burambye guteza imbere, tuzagushyigikira pe.